Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina rya Yesu, Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe, aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, Imana ikomeze ibiteho kandi ibagirire neza. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Mana nziza, Mana ikomeye, turagushimye, turaguhimbaje, tugushimye neza n'urukundo dukunda, dushimye ko wabanye natwe ukaturinda, n'uyu munsi ukaba waturinze, tukaba tugihumeka umwuka w'abazima, Mana bererwa icyubahiro. Twese tuboneze rwose, twejeshe amaraso yamenye ku musaraba i Golgotha, tubabarire ibyaha byacu, dukureho umugayo wose watugaragayeho. Ukimara kutubabarira, turakwinginze kugira ngo rero ukubane natwe muri uyu mwanya, tubere umuyobozi muri byose, kandi unyemerere nkubere mikoro wivugire. Urakoze kumvishe gusenga, ubu n'iteka ryose, amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 424 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Iteka nagendaga ndemerewe n'ibyaha, ntihagire ikibasha kumara umubabaro. Ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Kugeza ubwo nageze ahantu heza cyane, hangiriye umumaro, ntazibagirwa ukundi. Iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye, aha niho umutwaro wamvuye mu mugongo. Ku musaraba mwiza niho umuntu abonera abagabo batatu bakamuhumuriza. Umugabo nta bwenge yagiye nta rwandiko, agira ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Ku musaraba mwiza niho umuntu abonera urwandiko rw'ijuru rutari rw'itorero. Umugabo nta bwenge yagiye nta rwandiko, agira ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Nuko ageze ku irembo bamubaza urwandiko rw'akatanga kambere, asanga atarufite. Mu rubavu rwa Yesu havuyemwo amaraso y'uruzi rw'ubugingo, yoza umutima wanjye. Gira umwete winjire mu maraso ya Yesu, uzashiraho inenge mu mutima wanduye. Ndashima umusaraba. Ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu, ndashima umusaraba, ndashima ya mva nziza, ariko cyane cyane ndashima Umwami Yesu. Dukomeze dusoma n'ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, ibice 2, kuva ku murongo wa 6 kugera ku murongo wa 11. Reka nsome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo uburyo Imana itarobanura ku butoni. Kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora, izabitura ubugingo buhoraho. Ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice ntibumvire iby'ukuri ahubwo bakumvira gukiranirwa, izabatura umujinya n'uburakari n'amakuba n'ibyago. Nibyo izateza umuntu wese ukora ibyaha, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugereki. Ariko ubwiza n'icyubahiro n'amahoro nibyo izitura umuntu wese ukora ibyiza, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Kuko Imana itarobanura abantu ku butoni. Iryo ni ijambo ry'Imana. Imana itugirire neza. Ijambo ry'Imana ritubwiye ko Imana itarobanura ku butoni. Ariko ku gice cya 6 Imana iratubwiye ngo kuko Imana izitura umuntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Imana izitura buri muntu wese ibikwiriye ibyo yakoze. Niba warakoze ibyiza, izakwitura ibyiza. Niba warakoze ibibi, izakwitura ibibi. Kandi ijambo ry'Imana ryaratubwiye ngo ndetse ibyo wakoze ngo izagukubira inshuro nyinshi. Niba warakoze ibibi rero, izagukubira inshuro nyinshi, ubundi iguha ibibi byinshi. Niba warakoze ibyiza, izagukubira inshuro nyinshi, iguha ibyiza byinshi. Nimureke rero duharanire gukora ibyiza kugira ngo tutazabona ibibi. Imana itugirire neza. Ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora, ngo izabitura ubugingo buhoraho. Abantu bakora ibyiza badacogora, Imana izabitura ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza. Nawe ndakwifuriza kuziturwa ubugingo buhoraho. Nawe ndakwifuriza kuzaba mu gitaramo cy'abera. Nawe ndakwifuriza kuzajya mu ijuru. Ariko biraharanirwa. Hari kondisiyo. Ugomba gukora ibyiza kugira ngo uzabe mu gitaramo cy'abera. Ariko nukora ibibi, inkoni y'Imana ikuriho. Imana itugirire neza. Ngo ariko abafite imitima ikunda kwirema ibice ntibumvire iby'ukuri ahubwo bakumvira gukiranirwa, izabitura umujinya n'uburakari n'amakuba n'ibyago. Abantu bafite imitima yo kwirema ibice, abantu birema ibice, Imana izabahana. Kwirema ibice, twese turi abantu b'Imana, twese turi abantu baremwe n'Imana, tugomba gukundana twese, tugakundana urukundo rwa kivandimwe, ntitwirememo ibice ngo tuvuge ngo abangaba ntabwo tubakunda, aba ntabwo ibyo bintu ntabwo Imana ibikunda. Abantu rero birema ibice ntibumvire iby'ukuri ahubwo bakumvira gukiranirwa, bagakora iby'Imana idashaka, ibyangwa n'amaso y'Imana, bagakora ibyaha, ngo izabitura umujinya, uburakari, amakuba n'ibyago. Imana itubabarire. Abantu bakora ibyo gukiranirwa, abantu bakora ibyaha, abantu banze kwihana, umujinya w'Imana ubariho n'uburakari bw'Imana bubariho, kandi ngo bazabona amakuba menshi n'ibyago byinshi. Imana itubabarire cyane, kandi mureke twisubiremo, mureke buri muntu wese yitekerezeho. Niba uri gukora ibyangwa n'amaso y'Imana, niba uri gukora ibibi, niba uri kwicamwo ibice, niba uri gukora ibyo gukiranirwa, pfukama Usaba Imana imbabazi. Imana ihora iteze amaboko ngo yakire umuntu wese wemeye guca bugufi. Pfukama usaba Imana imbabazi kugira ngo uburakari n'umujinya n'ibyago n'amakuba bitazakugeraho, kandi byaba ari bibi. Kandi noneho ikirushije ibyo ngibyo ukazajya no mu muriro utazima. Imana nidufashe cyane. Ngo nibyo izatera umuntu wese ukora ibyaha, uhereye ku Muyuda ukageza ku Mugiriki. Ntirobanura ku butoni, uko uzaba umeze kose, waba uri umuntu ukomeye, waba uri umwami, waba uri umuyobozi, waba uri umukire, waba uri umukene, waba uri Umunyamerika, waba uri Umunyarwanda, waba uri Umurundi, ntabwo irobanura ku butoni. Upfa kuba utagendera mu nzira yo gukiranuka, izakwitura umujinya wayo n'uburakari, ikwiture ibyago n'amakuba. Ariko nukora ibyiza, Imana izaguha amahoro, iguhe ubugingo buhoraho, iguhe ibyiza byose. Imana itugirire neza, ititaye igihugu uvamo, aho uvuka, ititaye ko uri we. Upfa kuba ukora ibyiza gusa, uri kwemerwa n'Imana. Ngo ariko ubwiza, icyubahiro n'amahoro nibyo izitura umuntu wese ukora ibyiza. Umuntu wese ukora ibyiza izamwitura ubwiza, iguhe icyubahiro uri mu isi, wubahwe, iguhe amahoro yo mu mutima, ya yandi Yesu atanga atemba nk'uruzi ab'isi badahabwa, iyaguhe, ugubwe neza uri mu isi, kandi izaguhe n'ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza, nimureke tubiharanire, tuve mu bibi, tuve mu mwijima mubi, duhunge ikibi n'igisa nacyo, duhunge ibyaha, kuko ijambo ry'Imana ryarambwiye ngo ukora icyaha ngo uwo ni uwa Satani. Imana itubabarire. Ngo uhereye ku Muyuda ukagera ku Mugereki, ngo kuko Imana itarobanura abantu ku butoni. Imana itugirire neza. Iryo ni ryo jambo ry'uyu mugoroba Imana yashatse kutubwira. Imana ntirobanura ku butoni. Nukora ibyiza uziturwa amahoro, ubwiza n'icyubahiro n'ubugingo buhoraho. Ariko nukora ibibi, umujinya, uburakari, ibyago n'amakuba biri kuri wowe, kandi noneho uzajya no mu muriro utazima. Amahitamo ni ayawe, kandi Imana ntabwo izareba ngo uyu muntu ngo ni muremure, ngo uyu muntu ni mugufi, ngo uyu muntu avuka aha, ngo uyu muntu atuye muri iki gihugu, ngo uyu muntu bimeze bitya, uyu muntu arakomeye, uyu muntu ni umukire, uyu muntu ni umukene. Amahitamo ni ayawe. Nukora ibibi, Imana ntirobanura ku butoni, izakwitura ibibi kandi ikukubire kenshi. Nukora ibyiza, Imana ntirobanura ku butoni, izaguha ibyiza kandi igukubire kenshi. Imana itugirire neza, nimureke dukore ibyiza. Ngo ijambo ry'Imana ryatubwiye, mureke dukore ibyiza, ngo abashaka ubwiza, icyubahiro no kudapfa babishakishe gukora ibyiza badacogora, ngo izabitura ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza, nitubishakishe gukora ibyiza tudacogora, twirinde ikibi n'igisa nacyo, dukiranuke ku gato no ku kanini, dukore ibyiza ahantu hose, kandi dukiranuke haba ari ahiherereye, haba ari ahagaragara, dukiranuke, twere imbuto zikwiriye abihane, aho dukora, mu kazi, aho dutuye, muri karitsiye, mu ngo zacu, aho tugenda, mu nsengero, kandi twemere tuvugwe n'Imana neza ndetse n'abantu, kuko ijambo ry'Imana ryaramwe ukuvugwa neza ngo biruta ubutunzi bwinshi. Imana itugirire neza, nimureke rero dukore ibyiza, kubera ko gukora ibyiza ntawe byishe. Umuntu wese yakora ibyiza, ni ukuri ntawe byishe. Gukora neza tubiharanire, kandi nitubiharanira tuzabona ingororano, kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo izitura umuntu wese ibihwanye n'ibyo yakoze. Imana itugirire neza. Mureke rero ni ukuri twisubiremo, ni igihe cyo kwitekerezaho. Turi mu bihe byo kwibuka ivuka ry'Umukiza wacu, ariko ntabwo ari ibyo kuvuga ku munwa gusa, ni igihe cyo kwitekerezaho ngo buri wese yongere yisubiremo, kubera ko muri iyi si turi abashyitsi, iyi si ntabwo tuzayihoramo, kandi ntituzi umunsi n'igihe. Niyo mpamvu buri muntu akwiye guhora akora ibyiza adacogora, kugira ngo ubwo azatungurwa, kugira ngo ubwo Umwami wacu azamutungura, azabone ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza. Igihe ni iki rero, umunsi wawe ni uyu, fata umwanzuro, wowe wacitse intege, wowe wasubiye inyuma, wowe utari wakira Yesu nk'umwami n'umukiza, igihe ni iki. Iki ni cyo gihe cyawe kuko ejo ntuhazi. Tuzi iby'uyu munsi ariko iby'ejo ntitubizi. Imana itugirire neza, reka dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje. Tugushimiye ijambo ryawe ryiza utubwiye. Ijambo ryawe riratubwiye ngo uzitura umuntu wese ibikwiye ibihwanye n'ibyo yakoze. Kandi ijambo rirongera riratubwira ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa, ngo babishakishe gukora ibyiza badacogora, ngo uzabitura ubugingo buhoraho. Mana, turakwinginze kugira ngo uduhe imbaraga zo gukora ibyiza tudacogora, kugira ngo natwe tuzabone ubugingo buhoraho. Kandi uratubwiye ko abo ngabo bazakora ibyiza badacogora, kuzabaha amahoro, ubwiza n'icyubahiro bari mu isi, ndetse ikiruta byose ukaduha n'ubugingo buhoraho. Mwami, duhe imbaraga, uduhe kwezwa ku gato no ku kanini, uduhe gukiranuka aho turi hose. Mana, nsengeye abacitse intege, abasubiye inyuma, ndakwinginze kugira ngo beze ubaboneze rwose. Mana igira neza rero, kiza abarwayi mu izina rya Yesu, utange amahoro yo mu mutima ku bantu bafite intimba n'agahinda, utange amahoro mu isi kandi usuke ububyutse mu itorero, ugabanye abarimbuka wongere abakizwa, kandi abacitse intege bagaruze imbabazi zawe. Turindire ubugingo kuko aribwo buzakubona, kandi ukomeze utwagure mu buryo bw'umwuka. Urakoze Mana, kumvishe gusenga, urakoze kubana natwe muri uyu mwanya, icyubahiro ni icyawe n'iteka ryose, amen. Mwakoze cyane, Imana y'amahoro ikomeze ibarinde kandi ibahe amahoro n'umugisha, ibakomeze ibahe gusoza umwaka neza, naho ubutaha, bye.